Mu bihe tugirana inama. Turibukiranya. Tubwirizanya ibyiza, tukabuzanya ibibi. Kandi twirinda kuba ibyo tudakora. Ikaze mu ishuri rya none. Mu bihe y'uno munsi, nyemera twigane ku bintu bigiye bitandukanye, ariko tunashyiremo inyurabwenge, twumve kandi twumvire. Turaza kandi kurebera hamwe ikijyanye no kwihangana. Turaza gusoza turebera hamwe ikijyanye no kubanira neza umuturanyi. Nyemerera twigane, unkundire tugendane. Umwe mu bacuruzi yaragiye yegera umumenyi, nuko maze aramubwira ati: "Curuza ibiribwa, ibyo nari nararanguye nanze kubicuruza, ahubwo ndabihunika ntegereje ko ku isoko ibintu bihenda kugira ngo nzabone inyungu nyinshi. Byabaye ngombwa ko nshaka imbwa ngo ijye indindira uwo mutungo, abajura batazawunyiba. Ariko mfite ikibazo cy'uko iyo ngiye kureba uwo mutungo nahunitse, imbwa inkoraho ikankozaho ururimi rwayo ikanyanduza. None ni gute nakwisukura uwo mwanda wayo?" Umumenyi yari yamuteze amatwi, nuko aramusubiza ati: "Ahubwo iyo mbwa niyo ikwiye kwisukura ikiyuhagira ibikorwa byawe nk'ibyo byo guhunika imyaka urindiriye inyungu zirenze, maze abakene bakahagorerwa. Ikebuke maze urebe nimba utari mu bo imbwa yagakwiye koga umwanda wabo aho kugira ngo boge umwanda wayo." Nyemerera dukomeze twigane kandi dukoreshe inyurabwenge, twumve twumvire. Hariho umugabo wakundaga gufasha, akagira ubwitange bukomeye mu gufasha. Maze umunsi umwe umugore we aramubwira ati: "Ni ukuri nta bantu babi nabonye nka bene wanyu." Umugabo we aramubaza ati: "Kubera iki?" Nuko umugore aramusubiza ati: "Uzarebe, iyo bene wanyu babona dufite ubushobozi, iyo babona dufite ibintu, baratugana bakatuba hafi cyane, yewe ntibaba bifuza gutandukana natwe. Ariko iyo dukennye baraduhunga bakatujya kure, nta n'umwe uba yifuza kutwegera." Maze umugabo we aramubwira ati: "Ibyo bakora ahubwo bigaragaza umuco mwiza ubaranga ndetse n'impuhwe batugirira, kuko baza badusanga igihe bazi ko neza dufite ibintu, tumeze neza, twishoboye, bakanga rero kuturemereza mu gihe bazi ko ntacyo dufite, kuko baba babona ko ntacyo twashobora kubafasha." Umva umugabo hano ngaho, wowe witekerezeho, wowe umugore wawe akubwiye uku, byihuse ni uguhita ubagira abanzi bawe. Koresha inyurabwenge, wumve kandi wumvire. Mu kibuga burya umukinnyi ndetse n'umusifuzi ni ab'ingenzi, ariko se uhanzwe amaso ninde? Reka nkubwire nti: jya ubaho nk'umukinnyi ushakisha ibitego aho kubaho nk'umusifuzi ushaka amakosa. Twakubwiye kandi ko tuza kuba turebera hamwe ijyanye no kwihangana. Kwihangana, iri si ijambo rishya mu matwi yawe, n'ibyo ugiye kumva si bishya. Icyo dukora twebwe ni ukubahiriza ihame ryo kugirana inama ndetse no kwibukiranya. Nyamara dukomeze twigane. Ni kenshi wagiye wumva ngo kwihangana bitera kunesha. Ni kenshi wagiye wumva ngo hahirwa abihanganye. Kwihangana ntibigenda byonyine, ahubwo bigenda no kwihanganirana, kugirirana impuhwe, guhana amahoro. Ibi byose bisaba kwihangana. Abantu si shyashya, abantu si abere. Ntabwo mwabana mu buryo bwiza gusa. Hari abazaza bakubanira nabi, hari abazaza mu buzima bwawe bakaguhemukira, hari abahora bagufitiye imigambi mibi. Ibi byose ujye ubirenga, ntukagire nkabo. Ibyo nubyimika muri wowe ukihangana, nawe uzaba mu banesha, uzaba mu bahirwa. Ujye wihangana mu byo uhura nabyo, kuko kwihangana nabyo ni umuco mwiza. Urajya wihangana kandi ujye wihanganira abantu. Ntacyo wageraho utihanganye. Byose ubona ukabona ko ari byiza, ujye uzirikana ko bigerwaho kubera kwihangana. Ibintu byiza byose bisaba igihe, kandi kugira ngo ugere kuri ibyo byiza, kugira ngo ugere ku ntsinzi, bisaba kwihangana. Ni kenshi uzumva ngo isi si ijuru. Nibyo koko, isi si ijuru. Uzahura n'ibicantege byinshi mu isi, uzahura n'abagizi ba nabi mu isi. Abantu bazakuvuga nabi, abandi bakuvuge neza. Uzakora ibyo ugomba gukora, bamwe bazagushima naho abandi bazakugaya. Muri make, ntuteze kunyura rubanda. Wowe rero fata isomo ryo kwihangana, kandi nabo bandi ubihanganire. Kwihangana ni isomo rikomeye mu buzima bwa muntu. Ubuzima bwa muntu bubarwa mu gihe ariho, kandi kubaho ni ukubana. Kubana rero bisaba kwihanganirana. Urajya wihangana, urajya urangwa no kwihangana, muvandimwe. Yego, uri umuvandimwe kubera ko twembi kubaho kwacu byaciye ku bandi, yewe twembi tuva amaraso. Si ibyo gusa kandi, kuko umunsi umwe ubu buzima tuzabuvamo. Ese urumva ntakwiye kukwita umuvandimwe, maze ubundi twese tukarangwa no kwihangana ndetse no kwihanganirana? Ese ibi ntibihagije? Ngahiga kuzuzanya n'abandi, kuko ntawigira. Ibi bizagusaba kwimika urukundo, ubumwe muri wowe, kandi isi si ijuru, byibuke. Ibi uzabifashwamo no kwihangana ndetse no kwihanganirana. Kwihangana bigenda no kubana. Kubana rero burya akenshi bisaba kubanira neza umuturanyi, kubana neza by'umwihariko kubanira neza abaturanyi cyangwa umuturanyi wawe. Nyemera dukomeze twigane. Umuturanyi wa mbere ni abo mubana mu rugo rwawe cyangwa mu rugo iwanyu. Umuturanyi wa kabiri ni abo muturanye inzu ku yindi. Umuturanyi wawe wa gatatu ni abo muhorana, mwaba mukorana cyangwa mwigana cyangwa se mufite ibindi bibahuza. Umuturanyi wawe wa kane ni abenegihugu bawe bose, ugakomeza ukageza ku isi yose. Abo bose ni abaturanyi bawe, kandi iteka usabwa kubabanira neza no kubaha ukuri kwabo. By'umwihariko reka twitse ku baturanyi bacu ba hafi. Abo ni bamwe tubana nabo, abandi ni bamwe duturanye mu buryo bw'imiturire, abandi ni bamwe twirirwana mu mirimo ya buri munsi cyangwa mu mashuri. Byose tugiye kugarukaho ubyumve muri ibi bice tugarutseho. Umuturanyi wawe utegetswe kumubanira neza, kubera ko ntuzigere wibeshya ko wagira amahoro, ntuzigere wibeshya ko wagira umutekano usesuye igihe utabanira umuturanyi wawe neza. Tekereza neza, wibaze uti: "Ese ni gute nabanira umuturanyi wanjye?" Maze iteka ukaba muri ba bandi babana abaturanyi mu mahoro. Umunyarwanda we yabimenye kera, maze abyita ubutwari, kuko guhiga ubutwari muratabarana. Ntiyarekeye, ahubwo yanatwibukije ko umuturanyi mubi arutwa no guturana n'ikigunda. Nyemera dukomeze twigane. Ese byakumarira iki kuba ku muturanyi wawe havuga induru, maze iwawe hakavuga impundu? Abantu nimumenye uburyo muturana, abantu nimumenye uburyo mubana, abantu nimumenye uburenganzira bwa buri umwe. Abantu mufite byinshi bibatera, ngaho ibyorezo bya hato na hato, ngaho ingaruka z'intambara ziba mu isi ndetse n'ibindi. Ese kuki namwe mwakitera? Yewe muntu, niba umuturanyi wawe akubanira nabi, wowe ntuzamwiture inabi. Ineza ngo yiturwa ineza, ariko inabi ntabwo yiturwa inabi. Iyo nabi y'umuturanyi wawe uzayitura ineza, kugeza ubwo uwari umwanzi wawe aza akaba inshuti yawe magara. Ni kenshi twumva abantu baturanye batukana, abantu bahimbirana ibinyoma, abantu bimana, abantu bafitanye amakimbirane n'ibindi. Ibi byose si ngombwa habe na gato, nta n'icyo byabamarira uretse kuboreka. Umuturanyi wawe niba agututse, wimutuka, ahubwo wowe mubwire neza. Niba akwimye, wowe nugira icyo ubona ntuzamwime, uzamuhe. Nagenda kuvuga agusebya hirya no hino, wowe ntuzabikore uko, ahubwo uzarusheho kumwegera. Nakuyoboraho amazi, ntuzamutuke, ahubwo uzayobereze ahakwiye, umurinde agiwe, ndetse n'ibindi muzi biteranya abaturanyi. Umuturanyi wawe burya niwe uba ukwiye kugutabara igihe watewe, kandi umuturanyi mwiza ntaba irembo ry'ibibi kuri mugenzi we. Ese buri wese ntiyakikebuka akareba umuturanyi we, maze akibaza ati: "Harya tubanye dute?" Muri leta tugira inama, turibukiranya, tubwirizanya ibyiza, tukabuzanya ibibi, kandi twirinda ku byo tudakora.